Igitabo cy'Imigani igice cya 7. Inzira z'ubusambanyi zigana ku rupfu. Mwana wanjye, komeza amagambo yanjye kandi amategeko yanjye uyizirike. Komeza amategeko yanjye ukunde ubeho, n'ibyigisho byanjye ubirinde nk'imboni y'ijisho ryawe. Ubihambire ku ntoki zawe, ubyandike ku nkingi z'umutima wawe. Ubwire bwenge uti, uri mushiki wanjye, n'ubuhanga ubwite inshuti yawe, kugira ngo bikurinde umugore w'inzaduka n'umunyamahangakazi ushyeshyengesha amagambo ye. Nari mpagaze ku tubambano tw'idirishya ry'inzu yanjye ndunguruka, nuko ndeba mu baswa nitegereje mu basore, mbona umusore utagira umutima anyura mu nzira ikikiye ikibero cy'inzu ya maraya, nuko ayembayemba ajya ku nzu ye, ari mu kabwibwi bugorobye ageza mu mwijima w'igicuku. Maze umugore aramusanganira yambaye imyambaro y'abamaraya kandi afite umutima w'ubucakura. Ni umugore usamara kandi ntiyifata, ibirenge bye ntibiregama mu nzu ye. Rimwe aba ari mu mayira, ubundi aba ari mu maguriro, kandi ategera mu mahuriro y'inzira yose. Nuko aramufata aramusoma, avugana nawe adafite imbebya ati, mfite ibitambo by'uko ndi amahoro, uyu munsi nahiguye imihigo yanjye. Nicyo gitumye nza kugusanganira, nshaka cyane kureba mu maso hawe, none ndakubonye. Uburiri bwanjye nabushasheho ibidarafu byoroshye bidozweho amabara y'ubudodo bwo muri Egiputa. Uburiri bwanjye nabuminjagiyeho ibihumura neza, ishangi n'umusagavu na mudarasini. Ngwino dusohoze urukundo rwacu tugeze mu gitondo, twinezeze mu by'urukundo. Kuko umugabo wanjye atari imuhira, yazindukiye mu rugendo rwa kure. Yajyanye uruhago rw'impiya, kandi azagaruka mu mboneko z'ukwezi gutaha. Nuko amushukisha akarimi ke kareshya, amukuruza kuryarya k'ururimi rwe. Ahera ko aramukurikira nk'ikimasa kigiye kubagwa, cyangwa nk'umusazi uboshywe ajya guhanwa. Kugeza ubwo umwambi uhinguranya umwijima we, ameze nk'inyoni yihutira kugwa mu mutego itazi ko yategewe ubugingo bwayo. None rero bahungu banjye, muntegere amatwi kandi mwitondere amagambo ava mu kanwa kanjye. Ntukunde ko umutima wawe utanyukira mu nzira ze, ntukayobere mu migenzereze ye. Kuko yagushije benshi abakomeretsa, nuko abo yishe ni umutwe w'ingabo munini. Inzu ye ni inzira igana ikuzimu, imanuka ijya mu buturo bw'urupfu. Igitabo cy'Imigani igice cya 8. Bwenge yongera guhugura. Ntimwumva ko bwenge ashyira ejuru, akarangurura ijwi ry'ubuhanga? Ahagaze mu mpinga z'imisozi mu mahuriro y'inzira, mu marembo no mu miharuro y'umurwa, ashyira ejuru ari mu bikingi by'amarembo ati, yemwe bagabo, nimwe mpamagara, n'abana b'abantu n'ibijwi ryanjye ribwira. Yemwe mwanjiji mwe, nimujijuke, namwe mwabapfumwe, mugire umutima usobanukiwe. Nimwumve ngiye kuvuga ibikomeye, kandi umunwa wanjye ndawubumburira kuvuga ibitunganye, kuko akanwa kanjye kaza kuvuga ukuri, kandi gukiranirwa ari ikizira kuri jye. Amagambo yo mu kanwa kanjye yose nakiranuka, nta buriganya cyangwa ubugoryi buyabamo. Asobanukira ujijutse kandi atunganira ababonye ubwenge. Aho gushaka ifeza, mutore ibyo nigisha, mushaka ubwenge kuburutisha izahabu nziza. Kuko ubwenge buruta amabuye ya marijani, kandi mu bintu byifuzwa byose nta gihwanye nabwo. Jyewe bwenge nagize umurava w'ubuturo bwanjye, mfite ubwenge bwo kugenzura. Kubaha Uwiteka n'ukwanga ibibi, ubwibone n'agasuzuguro n'inzira y'ibibi n'akanwa k'ubugoryi nibyo nanga. Nijye nyiri inama no kumenya gutunganye, nijye muhanga kandi mfite n'ububasha. Nijye wimika abami ngaha ibikomangoma guca imanza zitabera. Nijye uha abatware gutwara, n'imfura nazo ndetse n'abacamanza bo mu isi bose. Nkunda abankunda, kandi abanshakana umwete bazambona. Ubukire n'icyubahiro biri iwanjye, kandi n'ubutunzi buhoraho no gukiranuka nabyo. Imbuto zanjye ziruta izahabu, ni ukuri ziruta izahabu nziza, kandi indamu yanjye iruta ifeza y'indobanure. Ngendera mu nzira yo gukiranuka no mu nzira z'imanza zitabera, kugira ngo ntungishe abankunda nuzuze ububiko bwabo. Uwiteka mu itangira ry'imirimo ye yarangabiye, ataragira icyo arema. Uhereye kera kose narimitswe, uhereye mbere na mbere isi itararemwa. Ikuzimu hatarabaho naragaragajwe, amasoko adudubiza amazi menshi ataraboneka. Imisozi miremire itarahagarikwa, iyindi itarabaho naragaragajwe. Yari itararema isi no mu bweru, n'umukungugu w'isi utaratumuka. Igihe yaringanije amajuru nari mpari, igihe yashingaga urugabano rw'ikuzimu, mu gihe yakomereje ijuru hejuru, no mu gihe amasoko y'ikuzimu yahawe imbaraga, igihe yahaye inyanja urubibi rwayo, kugira ngo amazi atarenga itegeko ryayo, kandi no mu gihe yagaragaje imfatiro z'isi. Icyo gihe nari kumwe nayo ndi umukozi w'umuhanga, kandi nari umunezero wayo iminsi yose, ngahora nezerewe imbere yayo, nkishimira mu isi yayo yaremewe guturwamo, kandi ibinezeza byanjye byari ukubana n'abantu.
Nuko rero bana banjye, nimunyumvire, kuko hahirwa abazakomeza inzira zanjye. Mwumve ibyo mbahugura, mugire ubwenge, ntimubwange. Hahirwa umuntu unyumvira, akaba amaso mu marembo yanjye iminsi yose, agategerereza ku nkomo z'imiryango yanjye. Kuko umbonye wese aba abonye ubugingo, kandi azahabwa umugisha n'Uwiteka, ariko uncumuraho aba yononnye ubugingo bwe, abanyanga bose baba bakunze urupfu. Igitabo cy'Imigani, igice cya 9. Bwenge yubatse inzu ye, yabaje inkingi zayo ndwi, abaga amatungo ye, akangaza vino ye, aringaniza n'ameza ye, maze atuma abaja be, arangurura ijwi ari aharengeye hose ho mu murwa, ati umuswa wese nagaruke hano. Abwira utagira umutima ati, ngwino urye ku mutsima wanjye, kandi unywe kuri vino nakangaje. Mureke ubupfapfa mbeho, mwabaswa mwe, kandi mugendere mu nzira y'ubuhanga. Ucyaha umukobanyi aba yikoze isoni, kandi uhana umunyabyaha aba yihamagariye ibitutsi. Ntuhana umukobanyi kugira ngo atakwanga, ariko nuhana umunyabwenge azagukunda. Bwiriza umunyabwenge kandi azarushaho kugira ubwenge, igisha umukiranutsi kandi azunguka kumenya. Kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge, kandi kumenya Uwera ni ubuhanga. Nijye uzakugwiriza iminsi, nkakungura imyaka yo kubaho kwawe. Niba uri umunyabwenge, ubwo bwenge ni wowe ubwiringiye ku bwawe, kandi nukobana ni wowe biziberaho ubwawe. Umugore upfapfana arasakuza, ni ikirimarima kandi ntacyo amenya. Yicara mu muryango w'inzu ye, ari ku ntebe aharengeyeho mu murwa, agira ngo ahamagara abahita baromboreje mu nzira zabo ati, umuswa wese agaruke hano. Abwira utagira umutima ati, amazi yibwa araryoshye, kandi umutsima urirwa hihishe uranyura. Ariko ntazi ko abapfuye ariho bari, kandi abo yararitse bari mu mworero w'ikuzimu.